life. You can never know where you're going when you don't know where you're coming from. How did we get here? When the time turned, tables turned and neighbors changed. What led to this tragedy we lived 23 years ago? Where did all these names and labels come from? Kwibuka ni ngombwa kandi nabyo kwibuka nagira ngo mvuge ko mbwira abacitse ku icumu ku buryo bw'umwihariko ko batari bonyine batakaje imiryango ariko hari umuryango umwe batatakaje igihugu igihugu cy'u Rwanda ni umuryango wabo bacitse ku icumu ni umuryango wa buri munyarwanda ibyo nabyo kubyibutsa mvuga ngo ntabwo bari bonyine nabyo birajyana muri kwa gusubiza kwa buri munsi cya gisubizo cyabazaga ngo twarinze tugera aha dute Thank you.